ubu muri aka kanya kayusi niwe dufite uretse ko intego yanjye no gushaka benshi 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 bava mu byaha tukabambika bakareka kwitwa za mayibobo bakareka kwitwa abana bo ku mihanda niyo niyo ntego yanjye. Niba ufite umutima w'urukundo uzanshyigikire, niba nta mutima w'urukundo ufite uzabyihorere, Imana izanshyigikira. Reka mbasaba akantu, mumfashe twambike Kayusi. Nta myenda afite yo kwambara, iyo yari afite yose yarayijugunye. Umuntu wumva ashaka kunshyigikira, umuntu ufite umutima wo gukorera Imana, cyaba igihumbi, byaba bibiri, byaba bitatu, byagura n'agapira, byaba bingahe, byaba icumi, byagura ipantaro, byaba cumi na bitanu, byagura ishati yo kwambara, wenda byaba n'ijana, akagura kostima, akajya afata Bibiliya, akajya kubwira abantu ukuntu Imana igira neza. Reka rero nkubwire ahantu wakohereza inkunga yawe. Nimero yanjye ni 0783 40 47 20. Ndayisubiramo 0783 40 47 20. Ibaruye kuri Niyonsenga Patrick, niyo momo yanjye. Inkunga yawe uko yaba ingana kose yakorera Imana, kandi ikaba bimwe mu bikorwa uzamurikira Imana. Yego, none njya ijambo ry'Imana yaravuga ngo hari bimwe mu bikorwa tuzereka Imana mu imirimo. Imirimo uzereka Imana ni iyihe wigeze ukora mu isi uzereka Imana kugira ngo ikugirire impuhwe n'Imana? Ezekiyeli arya neza. Ezekiyeli n'indi yageze ku munsi we wa nyuma, arangije yibutsa Imana imirimo, Imana imwongerera iminsi yo kubaho, yamwongerera imyaka 15. Wowe ni iki uzibutsa Imana mu gihe umaze mu isi? Niki wakoze? Iki warengeye bangahe? Reka mbafashe rero, mumbabarire, mumfashe dushyigikire umuvandimwe, turebe ko nawe yabona icyo yambara. Urumva njyewe nta mu by'ukuri nta mafaranga pe ngira, ngira dukeya two kurya n'abana. Urumva ndacyaba no mu nzu nkodesha, nahita nashinga. Ego, bya nabyo muzabimenya, ariko byibuze duke mbasha kubona ngerageza kudusangira n'abababaye. Umuntu muri risike mu by'ukuri. Arambwira ati rero bitewe n'uko njyewe ndi kumva ibyiza byo kureka ubutinganyi, ibyiza byo kuba nyine umuntu utari umutinganyi, mfasha tuzasengere n'uwitwa Igi. Rero ndavuga ati ntacyo, tuzabigerageza tubikore turebe, gusa ibintu byose burya tubishobozwa na Kristo we uduha imbaraga. Cyakoze nzabageza, ndavuga nti mfite abafana benshi, abantu badukurikira kuri cano yacu, bagezeho icyo gitekerezo. Niba bishigikira ni ukuvuga ngo tuzabikora bitewe na comment. Ngaho rero mumbwire bafana banjye, murumva twasengera na Ige tukareba ko yava nawe muri biriya bikorwa bibi bidahesha Imana icyubahiro by'ubutinganyi, tukarwana intambara nawe Ige akaba muntu musha utandukanye no kwitwa umutinganyi. Ngaho mumbwire, umuntu wumva ashyigikiye ko Yige nawe twamusengera akava muri biriya bikorwa bibi by'ubutinganyi, biriya bikorwa byo kurya abantu bana baryamana bahuje ibitsina akabivamo, mumfashe. Ndaza gushyiraho ifoto ya Yige, muze kuyireba, hama mumbwire se umuntu wumva ashyigikiye ko twasengera na Yige agahinduka icyaremwe gisha, bakava mu byaha bose bagahinduka abana b'Imana, munyandikire muri comment mumbwire. Hama nitumara ubwo Ige nawe tuzamuhamagara tumusengere, nakizwa Imana ishimwe, tuzaha Imana icyubahiro, niyinangira umutima, amaraso ye ntago tuzayebazwa. Ubundi ijambo ry'Imana riravuga ngo iyo umuntu ugaragara nk'aho ndi umurokore muramyi mukunda mwese, ntago byari byitezweho ko nzigera mpamagara Kayusi kuza kuri icano nk'umutinganyi. Ariko kandi kubera ko ijambo ry'Imana rivuga ngo twahawe imbaraga n'ububasha ndetse n'ubushobozi bwo guhindura abantu kugaruka kuri Yesu, biri mu mpamvu rero zatumye Kayusi aza kuri icano. Kayusi wari Satani, Kayusi wari umutinganyi, Kayusi wari umunyabyaha, Kayusi wari igicamuke. Ubu ntabwo nababwira Kayusi uyu munsi yagiye gusenga, iki kiganiro turi kugikora ari ku cyumweru, uyu munsi yagiye gusenga. Ubundi byari bigoye kubona Kayusi yagiye mu rusengero, ariko uyu munsi yanshe intego yanjye mu isi ni ugufasha abatishoboye,
Ego yanje misi no kugerageza buryo kinafasha abanyabyaha bakareka ibyaha bakaronka bese bakumva icyanga kiri muri Yesu cyo kuba muri Kristo Yesu bakumva icyanga cyo kwitwa umwana w'Imana bakumva imibereho myiza abarokore tubayemo ya Amen. Ndabasuje mu izina rya Yesu njye nitwa ni Patrick Nganzo ndumuhanzi cyangwa se ndumuramyi ndumuvuga butumwa nsengera ku itorero rya DPR Gasave ya mu Rwanda ahitwa ku Gisozi. Mu buzima busanzwe rero ndumukozi w'Imana ndumuvuga butumwa mu buryo bwinshi bugiye butandukanye nkoreramo Imana mu buryo bwinshi haba uburyo bwo gufasha haba uburyo bwo gusengera abarwayi gusengera abanyabyaha bakihana by'umwihariko kuririmba ndumuramyi ndumuhanzi cyangwa se ndumuramyi ndumuririmbyi ndumunyamasengesho ndumuvuga butumwa w'ijambo ry'Imana n'ibindi byose umwami Imana nshoboje gukora ndabikora ariko by'umwihariko intego yanjye ni ugukora ibyiza ijambo ry'Imana ravuga ngo nimukora ibyiza ntimuzemerwa rero intego yanjye mwisi ni ugukora ibyiza intego yanjye mwisi ni ugufasha abababaye banze turirimbe mbere yuko tuganira turaganira ku bintu byinshi bigiye bitandukanye ariko bishingiye ku ivugabutumwa nanone bishingiye ku mibereho myiza ikwiriye umukristo yes reka tubanze turirimbe nagatamaka Yesu Okay, reka dutangire narimbyishe Nagatamaka Yesu Nanezerewe cyane Kwitumugeri mwiza Ajya ndagira neza Arankunda ndabizi Ijwi rye ndaryitaba Arankunda ndabizi Ijwi rye ndaryitaba Nagatamaka Yesu Ndanezerewe cyane Mfite umugeri mwiza Ajya ndagira neza Arankunda ndabizi Ijwi rye ndaryitaba Amen. Imana iduhane umugisha karagaciyemo narinje kugira ngo tuganire turirimbane anze ndebe komeze neza atagira umuntu ncisha mu ijisho imihanda tu turizo aho ndabizi ko abenshi muri mwe tuba abenshi muri twebwe tuba dufite imyumvire igiye itandukanye na muntu utekereza ukwe n'undi agatekereza ukwe nanjye ntekereza uko wanjye bitandukanye n'uko wowe utekereza ya niyo mpamvu babisaba kwitwararika kugira ngo umuntu naza kuri izi kamera bamwe mudataha mwacumuye cyangwa se mutarangiza iki kiganiro mwacumuye kandi atari byo bikwiriye atari yo papasi mbanje kubashimira mu izina rya Yesu mana imana iba umugisha by'umwihariko abantu mwakoze subscribe kuri channel ya Neo Patrick Nganzo imana iba umugisha ndabashimiye bivuye ku mutima today twujuje 43,000 by'abasubscribers imana ibahe umugisha n'ukuri buri munsi nshyiraho updates cyangwa se nshyiraho buri nubwo ngo iyo nujuje views 1,000 ndabipostinga meze nk'umuntu uri kubiselebratinga burya kuzuza subscribe 1,000 ni ikintu gikomeye cyane cyane ko aba small creators abenshi barwana nabyo ariko kugira ngo azagere kuri subscribe 1,000 bikagorana ariko twebwe dushimiye imana ko byibuze nko mu minsi 2-3 tuba subscribe 1,000 tuba tubabonye n'ukuri murumva atari byo gushima se niyo mpamvu nyine mbishyira on my status ya mu rwego rwo kugira ngo twifatanye n'abakoze subscribe twishimire ko hari impinduka ziri kugenda zibaho kuri channel yacu this channel ntabwo ikiri iyanjye njyenyine ahubwo ni iyanjye namwe turayifatanyije kubera ko ni channel ibaho ibintu binezeza imitima yacu twese impamvu mvuga ko ari channel yanjye namwe nuko iyo mugerageje kumpa ibitekerezo nibyo ngenderaho ya nibyo ngenderaho kugira ngo mbashe gukora ibyo ngomba gukora nge burya ngendera kuri za comment mu rero nawe mbabarira basi ume comment muri iki kiganiro
umbwire uti kuraje bitewe ariko ndaje mbabwire ibintu by'ingenzi bon mbashimiye uburyo mwakiriye Kayusi kuri iyi channel ubundi ntago byari byitezwe ko umuntu w'umutinganyi yaza kuri channel nyine munsi yanje yarinza ka video ari mu rusengero bigaragara ndaza kukabasharinga namwe ya urumva ni ibintu binejeje umutima n'ukuri kubona Kayusi yaje ku rusengero ku ruhimbi ni ibintu by'ibitangaza mu gusenga ni ibintu by'ibitangaza ikindi Kayusi yarihannye cyakoze ikintu ndimo kugerageza ngerageza kumuba hafi uko nshoboye mu bushobozi bwanjye bukeya yego Kayusi ntiyambwira ngo ndaburaye ngo ndyame nsinzire oya byagorana Kayusi ntiyambwira ngo nyine nabuze uko ngira ngo ndyame nsinzire kuko niyemeje kumufasha mu bushobozi bwanjye buke ariko kandi nsaba abantu no gukomeza no kumfasha no kuri ndabasabye do nciye bugufi ndi imbere yanyu nimumfashe dushigikire Kayusi niba ufite igihumbi umfashe niba ufite bibiri niba ufite na 500 niba ufite n'ibihumbi bitanu umfashe dufashe Kayusi kubona imyenda yo kwambara nduvuga ngo uyu munsi ari kwambara imyenda namuguriye n'inkweto nibyo byonyine afite kugeza aka kanya kandi urumva nagiye mu isoko mugurira ipantaro mugurira n'ishati mugurira n'inkweto n'umukandara n'amasogisi n'isengeri iyo niyo myenda afite no kuvuga ngo rero arayifura uyu munsi iyo myenda ni kukubwira none wibaze ko ni ipantaro y'umukara n'ishati y'umweru ya niba ngo arayifura uyu munsi yamara kuma akayambara niba agiye no mu ma interview yamara and then yataha nanone kubera ko abari ishati y'umweru agira akongera nanone akayifura bugacya mu gitondo ayisubiramo nukuri birababaje pe mumbabarire mumfashe umuntu ufite umutima abantu bafite umutima wo gufasha abantu Imana yagiriye neza wowe ugihumeka wowe ukibasha kumva ko Yesu nyine aryoshye muri wowe yego sinzi ufite ibibazo byinshi ufite intambara nyinshi uri gucamo ariko uraruta Kayusi yego uraruta Kayusi ko biri kose wowe Imana yakugiriye neza yego nukuri mumfashe dushyigikire uyu muvandimwe tumusigasire turebe ko byibuze wenda twazamumurikira Imana tuvuga tuti uyu muntu twamukuye mu byaha yakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza n'ukuri mumbabare munshigikire uyu muntu tumufashe bo ndabashimiye rero uburyo mwamwakiriye n'uburyo mwabyishimiye n'ukuri Imana yo mwijuri baho umugisha ndabashimiye abante yamabuye namwe ndabashimiye kuko nabyo byari ngombwa kubera ko ntago mwari mu byiteze hari abantu mwikunda ndabazi bamwe muri mwe mwikunda mukumva yuko sinkwiye gusengera abanyabyaha sinkwiye kubwiriza umunyabyaha mukikunda mukumva ko cano yanjye ari y'indirimbo gusa nta bindi bikorwa byajyaho ibyo ni ukwikunda niba utasengera umuntu byibuze ngagira urwego ava hagira urwo ageraho umutima ufite ni uwuhe ni ukuri tujye tugerageza kubyumva kimwe I don't know why abantu tutabyumva kimwe niba narasengeye Kayusi tukagira amahirwe wenda akareka ibikorwa by'urukozasoni uziko biriya bikorwa buriya byari no kumufungisha yari igicamu cye yavugaga amagambo yose amuje mu kanwa yavugaga ibintu utamenye ubwoko bwabyo mbese biyobowe n'abadayimoni gusa ariko tugize amahirwe ndamusengeye aranyemereye ko bya bitentire byari biri ku mutwe we ngenda bakabikuraho amaherena yari yuzuye amazuru ayavanaho intoki zari zuzuye ibintu utamenye ubwoko bwabyo ngo ni impeta niba ari zikuze musimbizi ibyo byose yaranyemera bivanaho ibyenda yambaraga by'ibisuti ya biplante ku mutwe iminwa akarondaho ibintu hano aranyemera ibyo bintu bivaho none wowe wababajwe n'iki ngo Kayusi yaje kuri cano yanjye byonyine ntiwanezezwa nuko Kayusi byibuze yahindutse undi muntu mushya ntimwabonye yambaye costume ukuntu yahisasa nukuri abantu nukuri mwanshimiye namwe Imana ibahe umugisha mbasabiye umugisha utagabanyije ariko kandi namwe mwanteye amabuye Imana ibababarire namwe simwe ariko mukwiye kwakira Kayusi mukamwakira mukamubwira amagambo meza mukamwereka umutima mwiza mukabwira ati Kayusi kuraje nukuri biriya bintu wari urimo bitesha Imana agaciro biteye isoni ntibinakwiriye umunyarwanda pe ntabwo bikwiriye umunyarwanda birane nko gutesha igihugu cyacu agaciro kwitwa umutinganyi mu gihugu cy'u Rwanda igihugu cyemera Imana njemba numva ari ibintu bidakwiriye
banumva ari ibintu bidakwirutse ko wenda ubuyobozi bw'igihugu cyacu ari ubuyobozi bwiza buturika nyine tukabaho uko tubyumva kubera ko nyine ntacyo bwabikoraho ntibutubuza uburenganzira bwacu ariko biriya bintu ntago bikwitwa umutinganyi mu gihugu cyacu cy'u Rwanda uretse ko wenda abayobozi bacu wenda babyirengagiza bakatwihorera mu rwego rwo kudahungabanya umutekano w'umunyarwanda cyangwa se w'umunyarwanda kazi ariko buriya ntago biba bikwiriye buriya bari nko gusebya igihugu cyacu rero kayusi Imana iguhe umugisha utagabanyije ejo twari turi kuganira ariko mbwira ndashaka ko dusengera n'undi witwa Ige uri muri buriya buzima wari umugore wa Kayusi uwo Ige nawe numuge nkuko babita cyangwa se nyine aryamana nabo bahuje ibitsina bivuga ngo niwe yaryamanaga na Kayusi nawe numugabo ni igitsina gabo nkuko Kayusi nawe ari igitsina gabo ariko we kubera afite ameze nk'abagore cyangwa se nk'abakobwa niwe wari umugore wa Kayusi Kayusi nawe yari umugabo noneho Kayusi araho yahindukiraga mu bandi bage cyangwa se mu bandi bagenzi be Kayusi wagahinduka umugore imbere yabo bagabo bitewe n'amasura yabo buryo batandukanyemo n'imyitwarire n'imiterere buryo bose ntago babateye kimwe hari umwe ubumeze nk'abagabo hari undi uwo witereye nk'abagore Kayusi rero ari mu bice bibiri ari mu bice by'abantu bateye nk'abagore akaba no mu bice by'abantu bateye nk'abagabo bitewe n'uwo bari kumwe yego rero yari yambwiye ati Patrick wangiriye neza ubu ndikumva njye narabohotse muri njyewe ndikumva muri Yesu kuba nyine kuba mu mana ari byo bintu bya mbere mu buzima biryoshye kurusha ibindi byose narindimo yarambwiye ati ndagushimira mu minsi yashize buriya narindi kuri risk yo gufungwa mu minsi yashize yambwiye ukuntu yigeze anafungwa se ambwira ukuntu ngo yigeze avuga ko yateretanye na runaka ndashatse kuvuga izina rye mu bongo barangije nyine ahita amufungisha urumva ko biriya ni ibikorwa bibi bishyira umuntu muri risk mu by'ukuri arambwira ati rero bitewe n'uko njyewe ndi kumva ibyiza byo kureka ubutinganyi ibyiza byo kuba nyine umuntu utari umutinganyi ngo mubasengere bose mubakure mbese mubakure aho bari baboheye mubazane kuri njyewe ubundi nzabaha umugisha iyo rero ni iminyago tuzamurika imbere y'Imana ya cyane ubundi reka mbabwire abantu mujya mumbwira ngo ibiki n'ibiki ngo ugiye kwiyangiriza izina njye mba numva mumeze nk'aho niba bari kubanza muri n'abapagani kuko uyu mbwiye ngo Patrick ngo ugiye kwangiza izina rya ubundi njye mfite irihe zina munsubize izina mfite ni irihe muri iyi si njyewe ndi igiki muri iyi si ndi umukristu kandi nzahora ndiwe kuba nasengeye umuntu akava mu byaha twese nicyo duharanira ni nayo mpamvu habaho pasiteri hakabaho mwarimu hakabaho abadiakoni ni nayo mpamvu twese twakijijwe yes none ninabwiriza ubutumwa bwiza uyu muntu ukiri mu byaha umumaro wanjye mu isi ni uwuhe izina ndaba mfite mu isi rimaze iki ku buryo mwambwira ngo Patrick ngo ugiye kwiyangiriza izina ngo utangiye kuzana ibintu bibi kuri cano yawe wowe ibintu byiza wazanye kuri cano yawe ni ibihe tubwire ibitara ko we wazanyeho ibintu byiza kuri cano yawe reka mbyemere byakumari bikumari iki kuba abantu bakomeza kwitwa abanyabyaha cano yawe iriho ibintu witwa wowe wita kari byiza mbwira n'ukuri mugabanye ibintu biri mu mitwe yanyu mugabanye imyumvire mufite ntabwo kuba umuntu yaza kuri yica nari kwihana cyangwa se yemeye kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza ari ukwangiza izina ryanjye izina ryanjye riga ntari hano izina ryanjye uzi iki cyanezeza njyewe mu buzima bwanjye ikintu cyanezeza no kubona abantu benshi bakizwa ku bwanjye niba umuntu yarumvise indirimbo naririmbye agakizwa ubundi kindi nari nkeneye ni iki none urika njye mbasetse buri usanga rero n'umuntu ukurwanya umuntu ukubwira ngo ibintu uri gukora ngo wapi none usanga uwo muntu nta n'igihumbi yaguha udashobora kuburara byibuze ngo uwo muntu aguhereze na magana atanu byibuze ngo ugure n'agakoma usangire n'umugore n'umwana aho ugasanga umuntu yavugije induru umuntu byacitse si Patrick ubaye umupagani ibintu utangiye kuzana kuri cano yawe ni ibiki niba wumva kuba abantu bakihana kuri cano yanjye bikakubangamira ntuzongere kureba ibihangano byanjye
nukuri pe ndakubohoye ndakubohoye niba wumva kukuzana abantu kuri cano yanje bakihana bakava mu bya hari ikibazo kuri wowe uhero uyu munsi usubscribe bagiye babyita kugira usubscribing ura ntuzongere gukurikirana cano yanje ariko wowe ushigikiye yuko byibuze hari abantu bakihana kubwicana Imana igumugisha Imana kugirire neza Imana kuzuza amahoro yo mu mutima Imana kwambike neza Imana guha ibyo kurya Imana guha amafaranga ariko wowe urwanya yuko abantu baza kuri cano yanjye ngo bihane ntuzongere kunkurikirana ntuzongere no kwitwa inshuti yanjye urukundo wankundaga urwihorere upfa kuba Imana inyemera no kuri ku Imana pe ariko kandi ntimukaje munanteza satani ntimukaje mutuma nshumura kuko ntago mbikunda nge ndirimba kugira ngo byibuze ndebe ko abantu bahinduka ndirimba indirimbo zihumuriza imitima y'abantu marumva nshaka yuko byibuze umuntu yabaho mu buzima bwo kwizera Imana umuntu yabaho mu buzima bwo kwemera ko Yesu ari umwami ubugingo bwe sibyo none wowe wasanga no nawe uvuga gutyo utarana akora subscribe kuri channel yanjye ariko ugahita unyandikira comment Patrick ibintu wakoze birakwangiriza izina wowe urinde wo gusengera Kayusi ahubwo se wowe urinde wo kuvuga gutyo gucimanza wowe urinde ngira wowe igihe umaze mwisi bangahe bamaze gukizwa ku bwawe wowe igihe umaze mwisi umaze kugaburira bangahe wowe igihe umaze mwisi umaze kwambika bangahe Nibe nanje nambitse Kayusi nabandi wowe utazi wowe wirirwa umbwira ngo namakosa kuzana ngo abatinganye kuri cano yanjye wowe se cano yawe izaho abameze bate abirirwa biyambitse uruhu rw'intama kandi mu mitima yabo ari amasega ryana uzana bamwe bambaye neza bamwe birirwa batubeshya ko bakijijwe kandi mu mitima yabo agakiza katarimo kuzana bo beza bimariye iki societe nyarwanda bimariye iki abanyabyaha bimariye iki abakristo wowe wirirwa uncira urubanza ngo nazanye ngabatinganye kuri cano ya yego nibe nanje narabazanye bemera gukizwa wowe se wazanye bangahe tujye twubahana mujye mumenya amagambo mubwira umuntu mujye mumenya nayo mutabwira umuntu ahubwo niba mfashije umuntu nimuntera nimunshyigikire abashumba munshyigikire aho kuntera amabuye munshyigikire mumbwira ati Imana iguha umugisha Patrick uwo muntu byibuze muzane mu rusengero tumusengere turebe ko yakizwa niba mufite abo mugomba guhanurira cyangwa gusengera akaba ari bo bagomba gukizwa abandi mukaba mwumva ko mutabasengera ngo bakizwe mufite ibibazo mufite urubanza sinzi ikibazo mufite mu mitwe yanyu sinzi niba agakiza ikitwa agakiza ariko mugifite Ano muri iminsi murarobanura ku butoni ntimushaka mukeneye aba ntimubashaka abangaba mushaka baba mariki cyangwa se aba mushaka ko baza ku macano yanyu cyangwa no kuri icano yanyu nge baramarira iki societe baramarira iki abanyarwanda baramarira iki si yose ngewe intego yanjye mwisi rekanye babwire rero intego yanjye mwisi nuko nje nanezezwa no kubona abantu bose nuwari umusinzi abureka avuga ati ndabihaza ibi bintu wari umusambanya akavuga ati ibi bintu byo guhorana n'abagabo ndabihaze sibyo ahubwo nkawe rero uvuga gutyo reka nkugire inama fata ku mafaranga ufite sibyo sinzi kwangana ariko hari wenda ni na menshi kuko ntiwafata umwanya wo kumbwira amagambo nkari udafite amafaranga yego fata ku mafaranga ufite ugende uje mu isoko ugurire Kayusi ipantaro n'ishati nurangiza umugure byivuze n'inkweto ajya abasha guhinduranya umwenda najya mwivuga butumwa gutanga ubuhamya byivuze ajya abona umwenda ahinduranya icyo genzemera yuko uri umukristo uri umuvuga butumwa uri mu rwego Imana igushakamo ariko nibuze neza yuko uzajya ntoki ngumbira ibigambo ngo Kayusi ngo ntakuye kuza kuri cano ya ntuzamuzane kuyawe kuri cano yanjye Kayusi azahoraho cyakoze ikosa ntazakora niryo kuzana Kayusi ari butuka abantu niryo kuzana Kayusi ari busebya abantu niryo kuzana Kayusi yambaye ubusa ariko igihe cyose Kayusi azaza kuri cano yanjye abwira abantu gukomera kw'Imana abwira abantu kuva mu byaha nzamuzana kuva ku munsi wa mbere kwa kabiri muzane kwa gatatu muzane kwa kane muza icyumweru ukwezi kose kuzarinda gushira Kayusi aza kuri cano yanjye
Niba wumva rero hari abantu batagomba kuza kuri cano yanje, uribeshya cyane. Kuko iyi cano si yawe, iyi cano ni yabanyemera. Bose ni yanje n'abafana banje. Wowe rero uri kuvuga ko barunaka batagomba kuza kuri cano yanje, ntabwo nkwitayo sinagushaka. Nawe ntuzankenere nanje singukene. Yego. So rero abantu rata mwashigikiye ku Kayusi akizwa. Bantu mumbwira ati congratulations by'umwihariko abarundi, abantu muri Amerika, abanyarwanda, mwese abantu bari hirya no hino muri Kenya, Nairobi, nyambona comment zanyu Imana ibahe umugisha ndabashimira pe. Muri abagabo, muri abagabo. Umuntu wese unshigikiye muri uru rugendo, muri abagabo. Intego yanjye rero ni iyi. N'umu nabimenye ntago tuzajya turirimba gusa. Abantu bari kunywa amayoga, abantu barimo gupfa rubi, abantu satani irimo kubatwara cyane ko tugeze mu bihe bigoye, abantu barimo kwandura ibirwara biva mu mibonano mpuzabitsina, ntago ngibyo nzabirebera. Ubu inzozi zanjye ni izo kujya njya gushakisha ibinyabyaha byinshi, abapagana, abasambanyi bose bakaza bakihana. Nkubona urimo kunywa icupa wabaye kazizi nkuzana wihana, wakanga kwihana nka kwihorera ukagenda. Ariko intego yanjye ni ukwihanisha abantu bakemera Yesu akababera umwami n'umukiza w'ubugingo bwa bantu bagakizwa. Yesu ari mu nzira arimo araza, sibyo? Karagaciyemo rero narindi kubabwira nti mumfashe. Intumbero yawe ni yeko tubona uri kuvanga amasaka n'amasakaramento, ko twari tuzi kuririmba bundi bite. Njye intego yanjye noneho ni nyinshi, niyo gufasha abatishoboye kujya gusura abakene, nkareba ubuzima babayemo, niba ari kawunga nabonye nkabasigira, niba ari umuceri nabonye ngasangira nabo, yego, niba ari bitanu nabonye nkamenya ko wa muntu w'umukene byibuze nawe arayariye. Wenda n'indyo bugari, sibyo? Wenda warya ikijumba ntacyo bitwaye, ariko byibuze kibone aho kurara yiganyira yihebye ngo ndabaho gute uyu munsi. Ya rero ndasaba abantu kumfasha, kunshigikira, ababishaka ariko abafite umutima wo gukorera Imana, abafite umutima wo gushigikirana. Yego, wowe utabishaka rwose nta gahato gahari, nta n'impamvu yindi hari yo kuguhatiriza. Wowe niwumva ko umutima wawe uri bugusabe gukora ku ifaranga ufite, sinzi umubare wazo, ariko n'izo ufite zose buryo uzifite kubera ko Imana yabyemeye. Akazi ufite uyu munsi ubasha gukuraho amafaranga ufite, ugafite kubera ko Imana yabyemeye. Rero nawe birakwiye, iki nicyo gihe cyo kugira ngo dufatanye twese turengere abababaye, turengere abashonje. Yego, Imana rero iduhane umugisha. Mfite byinshi byo kubabwira ariko ntago byose nabivugira umunsi umwe. Wenda reka nsoreze kuri iyi gahunda. Dufite gahunda yo gusengera nayo igakava mu butinganyi nabibabwiye. Ikindi mfite urugendo rw'ivugabutumwa mu gihugu cya kure. Mu gihugu cya kure bizansaba gutega indege ebyiri zose munsengere abantu munkunda munsengere. Ariko ibyo urwo rugendo rwo reka wenda nzaruvugaho ikindi gihe, wenda tuzashaka umunsi wo kuruvugaho birambuye. Icyo nababwira ni ugukomeza kudushyigikira. Mfite indirimbo, mukomeze murebe indirimbo yemwe dufite nshya. Mfite indirimbo zigera muri zingahe nshya zitaramara n'ukwezi. Hari indirimbo mfite yitwa Imbaraga z'Imana, nse n'ubaririmbira. Aho imbaraga z'umuntu zirangirira, niho imbaraga z'umuntu zirangiza zitangirira. Ndabyishe. Aho imbaraga z'umuntu zirangirira, niho imbaraga z'Imana zitangirira. Akundi kubyica, reka none ntangire neza. Aho imbaraga z'umuntu zirangirira, niho imbaraga z'Imana zitangirira. Wigira ubwoba bw'ibyo urimo gucamo,
Imani kugarutse ndi busha. Imani kugarutse ndi busha. Iyo yitwa imbaraga z'Imana mujye muyirebe imaze ibyumweru bibira hari. Kagira iyindi byakurikiranye ivuga ngo ibisi by'umugisha wawe ndabibona mu mpinga y'umusozi bigiye kubyara ibisubizo by'ibibazo umaranye iminsi uri mu mugambi w'Imana umurenuzi yerukorwa n'isoni Imana iragukunda ntiyakwibagiwe. Yes, none ndi ivura avuga ngo imvugo y'Imana nukuri Imana nuyurukuge nza imvugo yawe iratangaje nabonye gukomera kwawe mu bihe byari bikomeye ndumva umutima wanjye wuzuye ishimwe ndumva umunezero usendereye muri njye nukuri Imana uratangaje. None nkagira indi yitwa ibyiringiro. Ibyiringiro byacu biri ku mwami Yesu wemeye, wemeye kuncunguza amaraso ye. Twahinduriwe amazina atugira bara kwabijuru mugami w'Imana. Yewe Imana ibamugisha izo ndirimbo zose mugihe muzirebe ziracyari nsha. Imana ibamugisha cyane. Barakira gukomeza gukurikirana ibihangano byacu ndetse n'ibiganiro byacu umunsi ku wundi. Turabakunda cyane. Ciao ciao. Imana ibarinde.